Mu myenda y'umukara, agakoti k'umukara n'ingofero y'umukara, uyu nguyu aho mubonye hose uhita witegura guseka ataravuga. Bamwita Shariro. Uyu mugabo ni muntu ki? Ahangaha tugiye kuganira ku rupfu rwe, aho byaturutse n'aho byahereye. Uyu mugabo bwa mbere na mbere bamwita Shariro. Ahangaha yabashe kuba yakora amateka menshi ku isi, ariko birangira ibyo yagaragaje aribyo binamwiciye. Mbahaye ikaze, ni Didier wanyu bakunda, usanzwe ubahereza ibyegeranyo ndetse n'amakuru atandukanye. Niba ari ubwa mbere ugeze ku buto subscribe, hakande ubundi wikomereze. Tubahaye ikaze. Ese ubundi uyu mugabo ajya gupfa byatangiye gute? Byagenze ute? Uyu mugabo niwe muntu urenze ku isi muri comedy zo gusetsa, ndetse agusetsa atanaravuga. Uyu nguyu we yasetsaga abantu atavuze, ariko agakora. Urupfu rwe rwabashe kuba rwaturuka kuri comedy, bitewe n'ubwo yabashe kuba yasetsa umuntu ukomeye cyane ku isi. Ese uwo muntu ni muntu ki? Uwo muntu urasetse umuntu ariko bikarangira nawe amwishe, uwo muntu ni muntu ki? Mbere na mbere nabwiye ngo tubaye ikaze. Uyu nguyu nibwo yabashe kuba yakina comedy, akabasha kuba yahura n'umuntu bita Hitler. Hitler abantu benshi muramuzi, abantu bize amateka mu bitabo bya history baramuzi. Uyu nguyu Hitler ntabwo yasekaga ku isi habe na gato, ngo bitewe n'uko umuntu wamusetsaga yahitaga amwica. Ariko we ubwe yivugiraga ko nta kintu na kimwe kigeze kimusetsa ku isi ngo abashe kuba yaseka, ngo abe ariyo ntandaro yatuma aseka. Arahira avuga ko atazigera aseka habe na gato. Ariko uyu umunyarwenya ku isi bita Shariro, Sharire, yabashe kuba yasetsa uyu mugabo bita Hitler, birangira amwishe. Kugira ngo amusetse birangira amwishe, byatangiriye igihe bari bari ahantu muri Nazi, bari ahantu hari ikiyaga. Uyu Sharire yabwiye Hitler ko agiye kwirukira hejuru y'amazi kandi ntabashe kuba yakwibira. Wakwibaza ngo byagenda ute? Uburyo bamwe yabikozemo, yahagaze hejuru y'amazi amera nk'uri kwiruka ahagaze ku nkombe, ariko amazi atabikoze bya nyabyo ngo ayirukeho. Hitler yasetse gatatu, yari afite imbunda, ahita akokinga, birangira amwishe. Urupfu rwa Shariro nubwo bwabashe kuba rwagenda. Thank you very much.